akaba ari isomo mu masomo yandi ya université cyangwa ari isomo ryihariye abyo ibyo twita isomo ry'abashaka wenda kumenya ibindi by'ibihugu bindi uko bitekereza n'indimi zindi ni isomo mu masomo azwi wishyurirwa abanyeshuri bashobora guhitamo bakayakurikira ya universite akabona ko iryo somo riharimo mu yandi masomo abanyeshuri nigisha ikinyarwanda biga n'igiswahili n'igiswahili n'agashyashya utuzaniye rero urumva yuko hari byinshi tuzanaganira ahubwo ukatubwira ukuntu abarusiya biga ikinyarwanda hari n'abanyafurika bahari biga iryo somo rya ry'ikinyarwanda ubwo n'abanyarwanda barimo kuba natangira kwigisha natangiye kwigisha ikinyarwanda muri 2008 ntabwo ni ukuvuga 2008 kuko niba wigisha ikinyarwanda ugomba no kutubwira mu kinyarwanda kuki tubwira mu gifaransa karagaciyemo ariko rero natangiye muri 2008 ariko nta abanyafurika nari nigisha wete nyine wenda abanyeshuri bose nigishije n'abarusiya hanyuma noneho rero ubwo tuzaganira tubwire n'ukuntu abarusiya bitabira izo ndimi n'igiswahili nawe ukigisha cyangwa hari uwo wuzi igiswahili wo muri Kenya Tanzania cyangwa n'ahandi wigishe urwo rurimi igiswahili kigishwa n'abarusi kimwe n'ubwo ndamutse mu Rwanda ibintu bigenze neza hari abarusi n'igishe bashobora gukomeza bakigisha ikinyarwanda ubwo ngubwo rero ubwo nabyo nagashyashya nyine nagashyashya muri iki kigo tugiye kubigaruka atubwire nk'abantu ese mwebwe mujya mutanga amakarita ye y'abarwanashyaka mu Rwanda kuko andi mashyaka agiye atanga n'amakarita bakaguha nk'ikarita y'umurwanashyaka ushobora no kwerekana aho ugeze hose namwe murayatanga kuko ntibarebye kuri site yacu ko abantu binjiye mu ishyaka ishema tubaha amakarita rero ngo hari ibintu bikenerwa birakorwa tuzi neza ko hari nk'abantu ubungubu bashobora kuyoboka ishyaka ryacu ariko ntibafate n'ayo makarita kubera impamvu z'umutekano wabo abo ngabo babita ariko ubwo remembre sympathisa ni ukuvuga ba bandi bashyigikiye ishyaka ariko bataririmo ku mugaragaro yes ngo turabyumvira
kanaho rwose ndumva ikibazo cyane sanwa gishije hagize. Ariko ikibazo cyanje kiracyari cyakindi umubare ni nkabangaye. Ubwese ko turenze donka abanditse barenze 500. Niba umva ko ari bake cyangwa ari benshi gushobora kuri byo ni ibintu bizaza. Ubundi mu mibare birenze kabira bari benshi. Eh mufite abantu barenze 500 reka noneho twinjire mu kibazo nyamukuru muri yo kongre muri yo nama rusange Padri Thomas yarahari urumva Padri Thomas yabura muri kongre ishaka koko ishema ah ni byo eh ndimo gusetsa abantu urumva kongre Padri Thomas yakumva ko ari kongre ishaka ishema nayizemo tanga indayo bukuru ibyo twarabimushimiye n'ubunda cyabimushimira yaba nabandi bose bajyaga babikora niyo nzira ya demokrasi koko ukavuga uti nyoba ishaka ni nubwo ndi mu bantu bikubitiro barishinze atanga umwanya ariko noneho kubigeze kuri kiriya kintu cyo kujya kwiyamamariza mu Rwanda koko mu 2017 ari mu bantu bavugaga yuko ishyaka ryari yamutanzeho umukandida nubwo Nadine yari yamuherekeje hanyuma ubu ngubu muri guverinoma ye avuga yuko byanze bikunze agomba kujya gufata uriya mwanya niho hari urujijo kuri njyewe nkavuga inti azajya gufata uriya mwanya wo mu rugwiro kandi ishyaka ishema mwatanze undi mukandida ubu nta kintu arabivuga cyokora kuva mwakora kongre niho nagira ngo numve yaba yarasunye akavuga ati ndabahariye ubwo ngubwo muzangenera niba nza ministri w'intebe cyangwa nzaba icyo muzangenera ntabwo ngubwire nyine ko amatora yabaye kandi yabaye mu nzira ya demokarasi kuba Padri Thomas ataratanze kandidatire ntabwo cyangwa se n'abandi hari n'abandi benshi nanjye sinayitanze for example ntabwo mvuga ko tuba tubona mu by'ukuri cyagirira akamaro ishaka kandi inshingano za perezida w'ishaka ubu ngubu birumvikana ni ukugerageza kwandikisha ishaka mu gihugu urumva kugerageza kuja mu Rwanda kugira ngo politiki tuyimure nyine impaka zigibwe mu Rwanda ibyo ngibyo ndumva ari iby'ingenzi kubirengaho cyangwa kutaga agaciro byaba ari ukugira naho uriya mwanya wa perezida iriya ntebe ya perezida nk'uko bivuze ati Padri akomeye kuvuga ko azayicaramo ashobora kwicaramo igihe cyose atari 2024 amatora ya perezida ndumva ko mfite ubwoba ko ashobora gukorera kudeta ahubwo Nadine none se umuntu yagumije kutubwira ngo iya ntebe byanze bikunze ngo bagomba kuyivamo ngo Kagame yarapfuye ngo tugomba kujya kuyicaramo ahamagara abantu bo muri guverinoma ye none mwishyaka ishema mwatoye Nadine ko ariwe ugiye kujyayo konje kubasuza mwese badutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku yaga bigari cyane cyane ku Rwanda iki ni ikiganiro ukuri kuri ni politique uyu munsi tuganira kuri politique ku mashyaka atavuga rumwe na leta ya FPR Inkotanyi ashaka kuharanira iriya ntebe yo mu rugwiro iki kiganiro rero ndi kumwe n'umuntu nababwira nanjye ntago muzi ariko aragiye kutwibwira twese atwibwire hamwe hanyuma noneho dutangira ikiganiro umutumirwa wacu ndagushimiye yuko wakiriye ubutumire bwacu mu kiganiro ukuri kukuri ikaze mu kuri kukuri urakoze Semana Tarsis
ngo kubuze kutangire kambanze nyine ubwire ko nitwa Maniragena Valens nkaba ndi umunyarwanda navukiye mu Rwanda majaruguru muri komini Karago nkaba ubu ngubu ntuye mu Burusiya mu mujyi witwa Saint Petersburg aho nkora akazi k'ubwarimu nigisha ikinyarwanda muri Université de Saint Petersburg nigisha n'ibijyanye n'ikoranabuhanga ndi mu Rwanda cyakabishaka ishema kuva mu kwa kabiri mu mwaka w'2014 nuko umwaka umwe ishaka ishema yashinzwe narigiyemo kuva icyo gihe ni mu Rwanda cyakaba hari mu mutari kwa muri politiki mu by'ukuri nta cyangwa ko nta nimaze n'igihe gitoya kuko ndi mu Rwanda nari mu ishaka rimere n'ibyo ariko ngeze mu Rusiya nta nagira nakomeje gutegereza hanyuma nza kuyoboka ishaka ishema ry'u Rwanda ya kane nk'uko nari maze kuyoboka none Valensi ko numvishe uvuga yuko uri mu Burusiya ubu ngubu dusiganwaho isaha imwe mu Burusiya abari isaha imwe mbere y'isaha yo mu Burayi mbere isaha imwe isaha y'ikigali ubu ngubu kuvuze ko wigisha ikinyarwanda mu aho nga mu Burusiya wigisha abarusi ikinyarwanda yego muri université biga ikinyarwanda akaba ari isomo mu masomo yandi ya université cyangwa ari isomo ryihariye ibyo twita isomo ry'abashaka wenda kumenya ibindi by'ibihugu bindi uko bitekereza n'indimi zindi ni isomo mu masomo azwi wishyurirwa abanyeshuri bashobora guhitamo bakayakurikira waba afite inyingi mbere yaje kuri site ya universite akabona ko iryo somo riharimo mu yandi masomo abanyeshuri nigisha ikinyarwanda biga n'igiswahili n'igiswahili nagashyashya utuzaniye rero urumva yuko hari byinshi tuzanaganira ahubwo ukatubwira ukuntu abarusiya biga ikinyarwanda hari na abanyafurika bahari biga iryo somo ry'ikinyarwanda ubwo n'abanyarwanda barimo kuba natangiye kwigisha ikinyarwanda muri 2008 ntabwo ni ukuvuga 2008 kuko niba wigisha ikinyarwanda ugomba no kutubwira mu kinyarwanda kuki tubwira mu gifaransa karagaciyemo ariko rero natangiye muri 2008 ariko nta abanyafurika nari nigisha wete nyine wenda abanyeshuri bose nigishije n'abarusiya hanyuma noneho rero ubwo tuzaganira tubwire n'ukuntu abarusiya bitabira izo ndimi n'igiswahili nawe ukigisha cyangwa hari uwo uzi igiswahili wo muri Kenya Tanzania cyangwa n'ahandi wigishe urwo rurimi igiswahili kigishwa n'abarusi kimwe n'ubungu ndamutse mu Rwanda ibintu bigenze neza hari abarusi n'igishe bashobora gukomeza bakigisha ikinyarwanda ubwo ngubwo rero ubwo nabyo nagashyashya nyine nagashyashya muri iki kiganiro ukuri kukuri none muri politike rero uvuze yuko wigeze kuba mu ishyaka MRND ukiri mu Rwanda mbere ya 1994 hanyuma noneho uza kugera mu Burusiya ugeze mu Burusiya wahageze kubera ubuhunzi wahageze kubera kujya gukurikirana amasomo kujya kwigisha cyangwa kwishakira n'ubuzima reka tujye tubivuga wahageze ku buhe buryo nageze kubera ubuntu nge naje mu Burusiya mu 1994 mvuye muri Congo kubera ko nashakanye mu Burusiya ubwo igihe leta y'u Burusiya yafashe icyemezo cyo gukura abaturage bayo bari bari muri Congo nkambi zimo ubwo nanjye nzo naze wagiyeyo kubera ubuhunzi usanze n'igihugu cyawe kuko washakanye n'umurusiya kazi hanyuma noneho rero muri politike ugeze aho ngaho wariheje umaje kwiheza kuki wiheza kandi kugeza ishyaka ishema ry'u Rwanda rivutse kuki wiheje kandi hari amashyaka FDE inkingi hari ayandi yagiye anayabanziriza kuki wiheje muri politike niki cyari cyabiguteye ntabwo niheje ikibazo gusa ni uko
kubera nyine Uburusiya butari hafi y'aba y'abanyarwanda benshi bari bari mu Bubiligi mu Faransa nakurikiye ibyabaga ku buryo na FDN n'andi mashyaka agiye avuka nayakurikiraga ariko kugira ngo ube wayinjira bisaba nyine bisaba ko mba mwavuganye wamenye za gahunda zayo kubera ko bitashobotse rero ubwo nibyo byatumye ntashobora kujyamo ariko nagiye mu ishyaka ubu ngubu ndishimye cyane kubera ko nagiye muri 2014 mu ishyaka ishema kandi nkumva bitubeshye ni ryo tugiye kuganiraho mu kanya rero ubwo se kuwabaye mu mashyaka n'umwarimu muri université nge kukubaza akabazo k'amatsiko muri politique winjiyemo ubona wenda icyo gihe kuba bataraguteye imboni nibyo navuga ngo wenda ntibaguteye imboni ngo bavuge bati katwagura amarembo turebe hirya no hino turebe n'abantu bashobora ko bakwinjira mu mashyaka yacu akaba ari byo wenda byatumye wiheza cyangwa nawe cyangwa se wowe ubwawe ku giti cyawe ntago wibonaga muri aya mashyaka yagiye avuka utubazo tubiri ni amashyaka kwe nuko amashyaka yagiye avuka nagiye nkurikirana nabimaze kuri kubwira nabonaga ko ari ngombwa kuko hari ibintu bikenewe ntabwo u Rwanda uko rumeze ubu ngubu abantu bakwiye gukomeza kwiheza ngo bere gutekereza kuba basubira mu gihugu nuko naragiye mu mashyaka ntabwo ari uko abandi batanteye imboni cyangwa ngo nge ndabatere imboni natwe nuko nyine tutabaga wenda turi kubonana ngeka ko ikibazo cya mbere cyariteye ni nuko dutandukanye turi ahantu hatandukanye tudafite ubushobozi bwo guhura ngo tuganire birambuye birambuye ni ukuvuga kugira ubwo ngubwo nyine iyo umuntu nyine ahuye inkumi n'umusore iyo bahuye babanza gushimana guhura bakaganira birambuye kugeza igihe noneho bakoze mariage bakoze ubukwe ni ukuvuga twavuga yuko namwe kubera abo bandi nyine aho ngaho mu Burusiya abanyarwanda muhari wenda mwari bake icyo gihe ntago wabonye abantu ngo mushimane muri makeya wenda ugeze ahuvuga uti ngiye gukora mariage na bamwe muri abo ngabo baguteye imboni nawe wateraga imboni nibyo ngiye abahano twarashimanye hari ibyo twakoranye ndavuga amashyaka ariko ngiye ndavuga amashyaka ntago mvuga abantu amashyaka rero nayo ubwo nyine ntibyashobotse nk'uko bivuze byo kurambagizanya guhura mukaganira mukumvikana kugeza muri 2014 ubwo ntibyakunze ariko ntabwo bivuga ko tutakunze tutagerageje kuba byaba noneho wenda ntibiduhire ariko birumvikanye bya binyarwanda by'iwacu tujya tunyura ku ruhande tukanga kubivuga ni ukuri kukuri mwararambagizanye ariko noneho ntibyakunda niyo mpamvu utigeze winjira mu ishyaka na rimwe kugeza 2014 2014 rero ishyaka ishema riravuka uri mu barishinze ishyaka ishema ryavutse muri 2013 ntabwo ndi mu barishinze ariko narakurikiraga nge naryinjiyemo muri kongere yaryo yabaye muri 2014 ubundi ntabwo ndi mu barishinze ndi mu bayoboke n'ikurikira uko kabiri nyuma y'umwaka naryinjiyemo ni iki rero cyakurashe cyatumye ushima ubenguka ishyaka ishema nabo bakakubenguka mu gashyingiranwa hari ibintu byinshi byiza cya mbere ni uko ishema ryavutse rivuga ko nyine ku mugaragaro wo kurishyigikira inzira y'amahoro ni ikintu cy'ingenzi kubera ko n'abandi ariko byo barabivuga yego barabivuga ariko nyine tugomba no kubisubiramo kuko burya intambara twabonye ko intambara ya FPR itakemuye ibibazo twari dufite ahubwo yabigize yabikomeje urumva rero amashyaka yose yimirije imbere inzira y'amahoro ari ikintu cy'ingenzi mu Rwanda mu gihugu cyacu harimo banayo ukabije icyo ni cyo cya mbere cy'ingenzi mbese cyanyereje hagomba no kuba nyine abanyarwanda abayoboke b'ishyaka ishema ari abatari gupfana kumva ko uko wumva ibintu ugomba kubivuga undi yabyumva nawe ukamureka akavuga noneho mugashaka mbese mukakora impaka zubaka ntako bisa ibyo uduhaye ingingo ebyiri izo ngingo ebyiri ariko hari n'ikindi kintu ndimo gushaka gukorana ikiganiro nawe Valence hari ikindi naguyeho sinzi niba ari cyo koko uratubwira n'abashinze ririya shyaka mu ikubitiro Padri Nahimana Thomas na bariya
bashaste gahunde harimo nabandi nyine ntashobora kurondora bose bize kunyundo kandi uri mu gace bizemo ngo bishoboke yuko nawe ushobora kuba mwarize ku kigo kimwe kunyundo narangije muri 1994 wanze narangije padi ariko ari kwinjira ariko twamenyaniye mu by'ukuri pari mu ishema. Aha, urumva rero abantu babimbwiye ntago bari bibeshye bavuga bati Padi Thomas buriya abantu benshi benshi imyugariro ye n'abantu bize kunyundo mu iseminari kunyundo cyangwa mu yandi mashuri begeranye ati nibyo ngo niyo nibyo bikingi by'amarembo by'ishema urumva ntago bari bibeshye cyane batatu barishinje barimo nka batatu bize kunyundo ariko ntabwo abashinjishema bose bize kunyundo. Reka noneho rero twinjire mu kiganiro ukuri kukuri kuri kukuri kugiye kuganira na Valence. Valence twibutse ubu ngubu ni wowe muvugizi w'ishyaka ishema ry'u Rwanda, naba nibeshye? Ni umuvugizi wa Kongere, ndongo urabona iyo Kongere yabaye cyo kuba bagira umuntu uzatangaza ibinyamakuru imyemezo ibyo Kongere yagezeho. Kuvuga ngo ni umuvugizi w'ishyaka, ubundi umuvugizi wa mbere ni nyakubahwa Madamu Claire Kasinge kubera ko niwe perezida w'ishyaka, hanyuma hari visi perezida wa Ishyaka Gahunde, hari sekereteri Venant Nkurunziza, hari na Madamu Virginie Makure, abo bose niwe wagize komite egizekitivu w'ishyaka, kandi umuvugizi wa mbere ni Nadine. Jewe kuri urwego ndi umuvugizi wa Kongere. Uri umuvugizi w'inama rusange, iyo yabaye inama rusange niwe ugomba kuvuga iby'inama rusange yabaye. Uyu mwaka hari indi abandi bagiye babona ikindi gihe nka Kongere, twageze muri 14 umuvugizi wayo yari Charles Gahunde, ibindi bakagenda bahinduka. Ntabwo ari yo ubundi mu ishema, twemera ko umuntu wese uyobotse ishyaka ashobora kugira akazasha ahabwa n'ishema kandi akagakora, kubera ko ishema rifite inshingano y'uko abayoboke bayo bose bagomba kuba biteguye kuba bafata imirimo, mbese inshingano zikomeye bahabwa n'ishyaka. Muri makeya ni ukuvuga wowe ubu ngubu uriho kubera yuko habaye Kongere, ni ukuvuga iyo nama rusange y'abarwanashyaka b'ishema, akaba baragushyizeho nk'umuvugizi w'iyo Kongere. Yego, ubu turi kuganira nawe Semana nk'umuvugizi wa Kongere y'ishyaka ishema yabaye kuva ku ya mbere kugeza ku wa gatatu Nyakanga. Aha, muri iyo Kongere rero yabaye ku ya mbere kugeza ku ya gatatu Nyakanga, mwafashe ibyemezo bikomeye n'ibyo tugiye kuganiraho. Muri iyo Kongere akabazo k'amatsiko, abantu bose mwarimo mugeze nko kuri bangahe? Twari benshi, nuko ubundi sinzi impamvu abanyamakuru nibutse ko abantu bakunda kuvuga ngo abantu bakunda imibare. Twari benshi, twari imibare ni byiza, ariko ko twari duhagije. Donc amategeko y'ishema avuga ko Kongere ishobora kuba ariko nyine hari umubare ntarengwa mu bagize Kongere w'abarwanashyaka b'ishema baba bahari. Twari duhagije rero nta kibazo. Uwo mubare ubungana iki mu mategeko yanyu y'ishema ry'u Rwanda? Donc niba Kongere irimo abantu babifite barenze bibiri bya gatatu by'abagize ishyaka, bashobora kuza banatumwe n'abandi kubera batashoboye kuza, Kongere babahagarariye. Ariko se nk'ishema ishyaka ry'u Rwanda rifite abayoboke bangahe kugira ngo nibura tuciririkanye twumve nk'abantu bari bitabiriye Kongere? Dufite abayoboke abayoboke bacu nk'ubu tubaza abayoboke dufite mu Rwanda ntibaba barahari, dushobora kuba dusubira FPR kugira ngo bibare neza. Murusha FPR koko? Ushobora kuba ubishidikanya, ariko nitugera mu matora nibwo bizagaragara. Tugiye kubigaruka, atubwire nk'abantu ese mwebwe mujya mutanga amakarita ye y'abarwanashyaka mu Rwanda, kuko andi mashyaka agiye atanga n'amakarita, bakaguha nk'ikarita y'umu Rwanashyaka ushobora no kwerekana aho ugeze hose, namwe murayatanga? Ndashimira kuko ni warege kuri site yacu ko abantu binjiye mu ishyaka ishema tubaha amakarita, ngo hari ibintu biri mu bikenerwa birakorwa. Tuzi neza ko hari nk'abantu ubu ngubu bashobora kuyoboka ishyaka ryacu,
ariko ntibafate nayo makarita kubera impamvu z'umutekano wabo. Abo ngabo babita ariko ubwo les membres sympathisants, ni ukuvuga babandi bashyigikiye ishyaka ariko bataririmo ku mugaragaro. Turabyumvikanaho rwose, ndumva ikibazo cyane asa n'abagishije bihagije. Ariko ikibazo cyanjye kiracyari cya kindi, umubare ni nk'abangahe? Ubwize ko turenze ibyo abanditse barenze 500. Niba wumva ko ari bake cyangwa ari benshi, gushobora kuri ibyo ni ibintu. Ubundi mu mibare yo birenze kabiri aba ari benshi. Mufite abantu barenze 500. Reka noneho twinjire mu kibazo nyamukuru. Muri yo kongre, muri yo nama rusange, Padiri Thomas yari ahari? Urumva Padiri Thomas yari muri kongre ishaka koko ishema? Ndimo gusetsa abantu. Urumva kongre Padiri Thomas yakumva ko ari kongre ishaka ishema ntayizemo, urumva bishoboka? Impamvu nkubaje ako kabazo k'amatsiko, umuvugizi wa Kongre Valensi, ni ukubera yuko Padiri Thomas yashinze guverinoma y'Abanyarwanda ikorera mu buhungiro, kandi iyo guverinoma harimo abantu bamwe baba ministre muri iyo guverinoma babarizwa mu ishyaka ishema, hakaba n'abandi batabarizwa mu ishyaka ishema. Nagira ngo numve yuko haba hara Padiri Thomas yari gumiye muri guverinoma ye yashinze ihuza abashobora kuva mu ishema bakayiyoboka n'abava mu yandi mashyaka, akaba yarabahaye rugari mu ishyaka ishema. Niyo mpamvu nari nkubaje ako kabazo. Byumvikana ko nyine Padiri Thomas afite imirimo myinshi, ariko rero nyine nk'umutaripfana azi neza ko kongera ishyaka ari ikintu cy'ingenzi, yarahaye rwose. Nubwo rwose twumva ko tuzi neza ko imirimo akora nko kuba nyine ayobora guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro, no kuba akora n'indi mirimo yo gukora kuri radio televiziyo isi n'ijuru, ibyo ari byose yari igomwe abona umwanya aza muri kongere impaka zongo ku buryo yagize n'uruhare mu kuja mu mpaka nyine twagize zigagenze neza kandi. Ariko ukomoje ku isi n'ijuru, mu byo nashoboye kumenya kandi nigeze no kuganiraho na Chasse Gahunde, mwemera mu ishyaka ishema ku isi n'ijuru ngo atari televiziyo cyangwa radio y'ishyaka, ari umwihariko wa Padiri Thomas. Ni ukuvuga ibikorerwamo ntago bigomba kubabazwa, bigomba kubazwa Padiri Thomas nabo bafatanya, ariko ntago byabazwa ishyaka ishema ry'u Rwanda. Niko bimeze. Iki ni ijuru ni umuyoboro wa Padiri Thomas, kanari yashyizeho ku gice, ariko rero nyine turayikurikira kimwe n'abandi Banyarwanda, kandi numva akazi akora ku isi n'ijuru gashimishije, numva Abanyarwanda benshi babishima kandi tukiri aho ngaho, nagira ngo nkubaze n'akandi kabazo. Niba mwarakaganiriyeho tugiye no kuganira ku ngingo nkuru wenda mwaganire muri bintu, turacyari muri mu byerekeranye n'ibinyamakuru. Kera mwari mufite Radio Urwanda, iyo Radio Urwanda ubu ntago tukiyumva, iracyabaho ya radio ya yishyaka ishema cyangwa yarazimye burundu? Ubwo umuntu ashobora kubyuka akagwa, ntabwo ari ikibazo kuba radiyo ubu bidakora, ntabwo bivuga ko itakongera gutangaza, ariko kugeza ubu isa nkaho nyine ubu yahagaze, ariko biri mu bushobozi bw'ishaka kugira ngo ibe yakongera gukora. Noneho rero twinjire mu kiganiro nyamukuru. Ni ukuri kukuri rero Valens, dufite umuco twebwe wo kudaca ku ruhande, wo gusasa inzobe. Nibyo mwebwe mu ishyaka ishema mwita ngo kutaripfana, abataripfana. Ubwo nanjye nshatse nabo mutaripfana, ariko ntago ndi umuyoboke w'ishyaka ishema, ariko nanjye ntago ndipfana. Ubu rero tugiye kuvuga tutaripfana twisanzuye. Ni ibiki mwaganiriye muri kongre kugira ngo noneho kuko mwasohoye itangazo risoza iyo nama rusange y'abarwanashyaka, tugiye kugarukaho. Ndagira ngo uduhe wowe ingingo nkuru zo muri iyo kongre mwaganiriyeho, hanyuma noneho twinjire mu gusesengura. Ubundi kongre ifite inshingano nyinshi. Bwa mbere ni ukwibukiranya nyine nk'abayobozi b'ishyaka
ingingo n'imigambi y'ishaka ingingo zitugenga uko dukora kugira ngo nk'abasha baba binjiye mu ishaka nabo babimenye none no kureba gahunda y'ishaka mu gihe kiri imbere muri uyu mwaka rero twize gahunda y'ishaka mu myaka itanu kureba ibintu by'ingenzi tuzakora icy'ingenzi cyavuyemo cyanasohotse mu myanzuro ni uko twatangaje umukandida uzaduhagararira mu matora y'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane nciye muri make nkinnye kuko numva bisabye nagusomera imyanzuro ariko numva oya tuvuge ingingo uretse kuganira kuwo mukandida nyine ariko se muri rusange ingingo uretse kuvuga ngo mu myaka itanu turateganya ibingibi ni imigambi yo mu gihe kizaza ndakeka yuko no mukora ni ibyo twita retrospection no kuvuga mugasubiza n'amasi inyuma mukareya mu ndorerwa mukavuga ngo ibingibi twabigezeho cyangwa ntitwabigezeho mu ishyaka ntago byo ntago byabayemo biraba hari ndetse no kureba ibyabaye mu rwego rw'igihugu muri rusange kuko urabona nk'uko mbere twahitangiye tariki ya mbere z'ukwa karindwi ni umunsi udasanzwe ni umunsi igihugu cyacu cyabonye ubwigenge ariko twatekereje kuri uwo munsi by'umwihariko ku ntambwe zatewe mu kugera ku bwigenge bw'igihugu urumva ni umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda ndetse na mbere yaho mirongo itanu na karindwi haba indirimbo zandikiye umwami zisaba ko hari ibiganiro hagati y'abaturage b'u Rwanda bikaza uzi ko byaje kwigwa muri komisiyo yashyizweho yari muri konsesiyo du peyi imyanzuro ikaza guseswa bakavuga ko nta kibazo kiri hagati y'abanyarwanda hanyuma reka tuhagarare gatoya reka nkuhagarike gatoya kuko Conseil supérieur du pays wowe wigisha ikinyarwanda iyo ubimbwiye kandi njyewe nanjye ikinyarwanda ndagikunda mbashaka kugira ngo tubivuge mu kinyarwanda cyabyo Conseil supérieur du pays mu kinyarwanda ni ibiki ugerageze rwose ubwire abanyarwanda yari inama nkuru y'igihugu aha nibyo mbashaka ariko ujye ubivuga mu kinyarwanda kuko uri umwarimu w'ikinyarwanda birumvikana ndagerageza mu by'ukuri mvuga ikinyarwanda bihagije ariko bo nubwo aho naringeze rero narigeze kuri mirongo itanu n'icyenda haba revolisiyo yaturutse kuko imirimba za demokarasi zari zitangiye kwicwa abantu bazituye ndetse uribuka ibyabereye nyine hafi y'Imana mbese bakoze telefone umutwa ibyo byose twarabitekereje tuzirikana ukuntu uyu mutwe w'abaperezida n'ukuntu yari ubutegetsi Kayibanda n'ukuntu Kayibanda yayoboye ndetse tukibukiranya ko kubera kutagira umuco wo kuba twareba ibintu abantu batandukanye bashobora kuyobora bashobora kugira inzego bayobora bitewe wenda n'uko twari duhuye nyine mu bwami aho abanyarwanda b'icyo gihe bari bazi ko uretse umwami abandi bose bagomba guceceka byabaye ko nk'abashaka twari dufite yashoboraga kuba byo murabona hari aprosoma hari radeli hari inari hari parvotu n'andi ariko rdetwa n'ibindi ariko uribuka ko nko muri mirongo itandatu na gatatu deja mbese nko muri mirongo itandatu na gatatu umbabarire nkoresheje nanone ijambo ry'igifaransa ariko wowe nta kibazo ariko ukabisobanura nibyo biri mu by'ukuri byatumye nyine n'igihugu cyacu mu rwego rwo kuzamuka na demokarasi aho kugira ngo bigende igende igende noneho wakwibuka ko muri mirongo itandatu n'umunani habaye gutesha abantu bamwe umurongo hakaza kugeza muri mirongo irindwi na gatatu hakaza ishyaka rimwe rukumbi mirongo irindwi na gatanu noneho byose bikaza gusubirira iduhi muri mirongo icyenda na kane aho inkotanyi ziciye ku masezerano za urasimbutse gatoya muri mirongo icyenda na rimwe hakaza inkundura y'amashyaka menshi hanyuma noneho icyenda na kane akaba ari byo wari ugezeho urakoze ahubwo ubwo nasubira inyuma ku tariki ya mbere z'ukwa cumi intambara igatera rwari rwemeye bafashe icyemezo cyo kujya mu guhindura nyine y'amashyaka menshi yavutse mirongo icyenda na rimwe ya ntambara abanyarwanda bari imbere mu gihugu bagakora uko bashoboye kugira ngo basinye na FPR amasezerano y'amahoro ariko iby'ayo masezerano nyine uko byagenze noneho iyo ufotetse ibyo twabigira impaka ku tariki ya mbere cyo kuvuga uburyo bwiza bwo kugira ngo n'abanyarwanda twitegura gukora politiki tumenye neza amateka yanyu aho uko igihugu cyabayeho n'uko mugomba gukora mugereranyije n'igihe cyabanjije no kugira ngo nk'amakosa amwe yaba yarabaye
kuyirinda ndetse no kuzaho ibyo mu Faransa bitazagarwa kugira ngo arutangira kugira ngo here kuzagira umuntu wakoresha ko yateka ko ibintu bigomba kugenda ari uko mbese ibintu bitagomba kugenda atabigiye imbere ikibazo kibangamiye Abanyarwanda ntabwo ari muri rusange kuko iyo hagiyeho nk'umuntu akumva ko ari kamara by'amahirwe mu ishyaka ishema nyine urabona ko twe ibyo twabinze ubu ni ikintu cyiza kigomba kuba cyabera n'abandi buryo hanyuma noneho rero akabazo k'amatsiko ndumva mwara yego umbabarire na navugaga nti akabazo k'amatsiko ndumva ibyo ngibyo mwara bikubisa imboni mukareba amateka ya politike n'imibereho y'abaturage mu gihe cyashize ariko se noneho mu rwego rw'ishyaka ryanyu mwarebye ishyaka ryashinzwe 2013 ibyabaranze ibyo mwari mwiyemeje kugeraho mwabigezeho cyangwa hari ibyo mutagezeho byatewe n'iki byo mwabikubisa imboni uretse kutubwira kuri ayo mateka yaranze igihugu gusa ibyabaranze mwebwe nk'ishyaka ishema ibyaturanze nkeka ko nawe ubizi hari ibyo twagezeho ubu twagerageje kufasha Abanyarwanda kuba baje impaka ku bibazo bitandukanye kandi nkeka ko nk'ubu no kuba nyine tukuganira mu kuri n'ukuri nabyo nubwo tutabyemera kandi uri mutari pfana ariko hari ibintu byinshi byavuye ku ishyaka byakirwa birumvikana ko atari ishyaka ishema ryonyine n'andi mashyaka yarabikoze n'abandi Banyarwanda hose uko isigenda ije imbere ariko ibyo kujya impaka kuri ku bibazo nyamukuru yera ko nyine ishyaka ishema ryabifunguye ikindi twari twifuje kujya mu Rwanda kugira ngo ibyo ngibyo ntari ibanga kujya gukora politiki mu Rwanda kuko n'ubundi ishyaka ishema mu kimwe mu ntego dufite ni ukujya gukora politiki mu Rwanda ariko uzi ko muri 16 na 17 ikipe ari iyobowe na Padiri Thomas Nahimana itahawe uburenganzira bwo kwinjira mu gihugu ntabwo rero ibyo nyuma yaho twakunze uko dushoboye kugira ngo tugerageze kureba niba batwemerera usanga bari gufunga amatwi ariko ubu ngubu twumva ko ari ngombwa ndetse na wenda na bisaba no mu myanzuro twafashe twarabisabye ko abandi banyapolitiki nabo babitekereje neza byaba byiza ko abanyapolitiki benshi berekeza mu Rwanda kuja gukorerayo politiki kugira ngo noneho bari abaturage dusaba kenshi ngo bafate iya mbere bayifate bari kumwe n'abo banyapolitiki turavuga tuti mpaguke ariko tuhageze twahageze natwe tugahaguruka nabo bakafa icyo gihe baboneraho bakameze kwaba nko kubatera ntabwo ari ukubagura kubatera akanyabugabo abanyarwanda ndabona ubu benshi bamaze gukanguka ariko byaba igikorwa cy'ingirakamaro kuza gufatanya nabo kugira ngo demokarasi igaruke ishinge imihigo cyangwa inatangire kuko ntayigeze ihaba nabyo tujye tubyemera tubivuge yahabaye uretse ko wenda twayitwayemo nabi kuko uburyo urebye nka kwa kundi banyibukije ya myaka 1993 hari ubwisanzure kuvuga uko umuntu abitekereza n'uko abyumva yewe n'amashaka yarakoraga ariko ikibazo nicyo twakoresheje ubwo bwisanzure ubwisanzure na demokarasi biratandukanye twari mu nzira y'ubwo bwisanzure n'iyo demokarasi ariko nta demokarasi yigeze ihaba twari dutangiye iyo nzira ahubwo njyewe ibyo mbona muri 1991 kugeza 1994 twari dutangiye iyo nzira ya demokarasi n'ubwisanzure kimwe nk'uko muri za 1978 kugeza 1993 nabwo twari twatangiye iyo nzira nyine y'ubwisanzure kuko nabwo hari amashyaka menshi kandi abantu bavuga uko batekereza ibintu ariko ntago twari twakinjiye muri demokarasi nacyo ubwo nyine urumva ko turi kumva dusa nkaho turi kubyumva kimwe icy'ingenzi ubu ngubu ni uko dutekereza kuko dusubiye nk'aho ngaho inyuma wakubuka ko muri 1994 indege ya perezida Habyarimana imaze kuraswa Habyarimana amaze kwicwa uruhande rwa guverinoma y'u Rwanda rwasabye inkotanyi ko hashyirwa mu bikorwa amasezerano ya Arusha ariko kubera ko inkotanyi zari zifite icyizere ko zigomba gufata ubutegetsi bwose mu by'ukuri zitera intambara kenda ko ari cyo zari zigamije zaranze
zaharanze kumugaragara uzanga ko amasezerano arusha yashyizwe mu bikorwa oya ariko uruhande rwiye guverinoma rwihe guverinoma kuko ni ntago nakureka guverinoma y'u Rwanda y'idongo FPL yari rasinya na guverinoma y'u Rwanda burya kuri kuri dongo ngo cyabyara imana yarabuye igihugu cyane ntago igihugu gishobora gukika umutwe ngo kigari ariko nta guverinoma yari iriho guverinoma yo tuvuze ngo leta y'u Rwanda yari yasinye na FPL twumva yuko guverinoma yari iriho yari guverinoma ihuriho n'amashyaka menshi kandi abo ngabo basabye imishyikirano na FPL inkotanyi ntago ari iyo guverinoma tuzi yari yarasinye na FPL inkotanyi semana ubwo wambwira ko utazi ko guverinoma ya Premier Ministre Kambanda yari imwe amashyaka menshi kandi ko ushobora kubishyira ushobora kubishidikanyaho ariko ntago bivuze abanyarwanda kumva ko iyo guverinoma yari yabaye yari irimo guverinoma uko byari biteganyijwe mu mategeko ni Kambanda wagombaga gusimbura koko Kambanda ni Kambanda yari Premier Ministre ahagarariye ishyaka MDR abandi andi mashyaka nayo yari ari muri iyo guverinoma na MND yari irimo ntabwo bavuga ko iyo guverinoma donc niba FPL ivuga ko yanze ko amasezerano arusha yashyirwa mu bikorwa kubera ko iyo guverinoma itari iriho guverinoma bari barasinyanye itari iriho byaba bitangaje ibyo ntabwo ariko byo ariko icyo nshaka kugira ngo tuganireho ari umutaripfana nanjye nkaba nyine mukuri kukuri nisanzuye icyo tuntemeranyaho nawe kuvuga yuko ari guverinoma y'u Rwanda ntago ari byo ni guverinoma yashyizweho y'inziba cyuho ariko idakurikije ya mategeko ya ya masezerano yagengaga ya guverinoma de base elargi yarimo MDR arimo ahangaho ntabwo nabikwemerera donko guverinoma y'u Rwanda yagiyeho yayobowe na Premier Ministre Kambanda perezida w'ikindi ku bwabo yari guverinoma rejiti oya ntago ikibazo si legitimite yari yo yose yararimo amashaka yarasango yarari muri guverinoma yasinyanye n'inkotanyi yose yarari muri guverinoma yagiyeho guverinoma y'abatabazi guverinoma donc aba MDR PR n'abandi bose bari bariho na PDC bikurikije n'amategeko yagengaga igihugu iyo umukuru w'igihugu agize ibibazo itegeko icyo gihe uko ryavugaga buriya ni Kambanda wagombaga guhita ajyaho oya iyo umukuru w'igihugu agize ibibazo dukurikije itegeko ryari ubwo amasezerano y'arusha yarasinywe n'ubwo bwose yari yatangiye gushyirwa mu bikorwa ariko ibyo uko umuntu yagomba gusimburwa perezida aramutse agize ibibazo hifashishijwe itegeko ryariho ritari ryagasimburwa byatumaga wate wayoboraga paroma ariwe kindi kugwa utodo aba pole reka tuzongere tubigeho impaka reka twigarukire kuri kongere yanyu kuri kongere yanyu rero uvuze yuko mwasubije amaso inyuma nabwo mukareba ibyo mwakoze n'ibyo mwagezeho n'ibyo mutashoboye kugeraho banza utubwire nk'ikintu mwashoboye kugeraho nk'ishyaka ishema uretse ibyo bintu byo kuvuga ngo guhamagarira abantu ibiganiro hari ikindi kintu
mwumva ishema mwa muri iyo myaka nyine muri iyo kongere muvuga ngo reka tubanze turebe nicyo natwe tutagezeho turebe n'amateka y'igihugu cyacu ikindi kintu mwumva mwagezeho ni nk'ikiye ubwo twari nk'urebye inzego z'ishaka ishema inzego zikomeye zubana dongo tuba dufite executive tukagira none na kongere mu rwego rukuru donc usanga noneho n'ukuntu aba amakipe mu bihugu bitandukanye agenda akora ibyo ni ibintu ubu ngubu tuzi ko bimeze neza ikimenyimenyi nyine ni uko nka buriya matoro kuko yabaye muri kongere ni ibintu byiza donc icyo kintu ni intambwe ntabwo ari intambwe yoroshye kuyitera ariko twarayiteye twizera ko inzego z'ishaka ishema zimeze neza hari n'abavuga yuko mwakubise inshuro Padiri Thomas akava ku mwanya wa perezida w'ishyaka hanyuma noneho akaba yari yigiriye mu bintu bya guverinoma ngo na guverinoma muri rusange uraza kugira icyo ubimbwiraho itari y'ishyaka atari option atari ikintu cyatekerejwe n'ishyaka ibyo bintu byo mubivugaho icyo abantu bavuga yuko mushobora kuba mwarigije mwarakubise inshuro gake gake Padiri Thomas hanyuma mukamwigize iruhande mubivugaho iki abo babivuga sinzi aho babikura sinzi n'impamvu babivuga kuko Padiri Thomas ndumva dutora na Dine Claire kuba perezida w'ishyaka Padiri Thomas niwe wamutanze niwe ari mu bamwamamaje kandi birumvikana ibintu byiza donc ariko ati tugomba no gutanga urugero rwo kwerekana uburyo abantu bashobora gusimburana mu nzego z'ubuyobozi rero urumva ko byabaye hashize imyaka itatu muri 2018 atorwa aba perezida w'ishyaka ubu twafite nka kandida kuba perezida ibintu byiza ikintu kigaragara ni intumbero ni umuyobozi w'ishyaka twifuza kujya mu rwanda gukora ibyo batatwemereye gukora muri 16 na 17 ariko rero bumva hari nk'abantu bicara wenda bakarota babona ishema ryacitse cyangwa ryanyuze gute iyo nibakomeza babirote ni inzozi zabo we kibazazikaca ariko se mwakubise nimbo ni mureba abantu mureba iriya guverinoma ya Padiri Thomas niyishyaka ishema cyangwa niye ku giti cye guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ngira ngo uribuka ko yagiyeho ishyizweho mu bagize igitekerezo cyo kuyishyiraho ni ishyaka ishema kuko Padiri Thomas n'ubu iracyari rero umwihariko w'ishyaka ishema ishyaka ishema no ntabwo ari umwihariko ishyaka ishema ryagize uruhare mu kugira ngo iriya guverinoma ijeho ariko ntabwo ishyaka ishema ariryo ricunga iriya guverinoma iriya guverinoma ifite perezida wayo ikagira na premier ministre ntagara ifite abantu barimo harimo abayoboke b'ishyaka ishema harimo n'abantu batigeze bayoboka ishyaka ishema ni ukuvuga yuko iriya guverinoma muracyayihagazeho n'ibyemezo ifata biri mu murongo w'ishyaka ishema ibyemezo iriya guverinoma ifata ni ibyemezo by'iriya guverinoma ibyemezo ishyaka ishema rifata ni ibyemezo by'ishyaka ishema abayoboke b'ishyaka ishema bari muri guverinoma tubasaba ko bakurikiza imyanzuro nk'ibyemezo dufashe bireba buri muyoboke nawe babibareba imyanzuro iriya guverinoma ifashe ku banyarwanda turi mu buhungiro hari abayumva hari abayishyigikiye hari abanyarwanda badashyigikira guverinoma ibyo ni uburenganzira bwabo ariko abayishyigikiye imyanzuro ifashwe turayishyigikira nubwo nta kibazo kirimo kuri mwebwe ishyaka ishema iyo iriya guverinoma ifashe ibyemezo icyo gihe mukabona wenda hari ibitandukanye muri etike cyangwa nkoresheje igifaransa nanjye etike ni nko ibyerekeranye n'imibereho n'imimerere nuko mutekereza imiyoborere y'igihugu mukabona wenda birafutamye mushobora kuba mwanakora inama nk'iyi kongere mukavuga ngo iyo guverinoma tuyisezemo byashoboka rwose bibaye ngombwa dusanze guverinoma ikorera abanyarwanda mu buhungiro par exemple mbese dusanze tuje imbi nyamukuru by'uburyo u Rwanda rugomba kuyoborwa bitandukanye n'intumbero y'ishema ariko kugeza magingo aya nta kibazo gihari noneho rero twinjire mu kiganiro
mumwe mu myanzuro umwanzuro ukomeye natumye nagushakisha nuko mwafashe icyemezo yuko ngo muri 2024 ishyaka ishema rizajya gukorera mu Rwanda rizajya kwiyamamaza hanyuma noneho mugatanga umukandida akabari na Nadine Kansiime. None uwo mwanzuro mwafashe mwawutekerejeho musanga ibintu bisabwa kugira ngo umuntu ajye kwiyamamaza mu Rwanda ajye yo kwerekana ko ahagarariye ishyaka yiyandikishe bamwemereye ko abo umukandida musanga biruzuye ndo mpamvu twabitanze kare kugira ngo twegute gutekereza uburyo twagera mu Rwanda kare kugira ngo imbogamizi zo kuba bavuga bati kuko tuziko nk'itegeko rivuga ko umuntu yamamaza kuba perezida agomba kuba amaze afite igihe amaze mu Rwanda hari ibyo byose turabizi niyo mpamvu tuvuze twafashe kiriya cyemezo uburyo bwo kugisha mu bikorwa nabasaba ko nkawe umunyamakuru wenda mwakurikira mukazamenya ukuntu biri kuja mu bikorwa nyine birasaba birumvikana ko kugira ngo uje kwiyamamaza muri 2024 ugomba kuba byibuze warageze mu Rwanda muri 2023 agero twe tuzagenda na mbere ntabwo ari ikibazo uburyo bwo kwishyira mu bikorwa bumva muzaribona nta kibazo ariko kugeza ubu ngubu ni iki kibabuza kuba muri yo kuko wambwiye yuko ibyemezo iriya guverinoma yobowe na Padiri Thomas umurwanashyaka w'Imena wanashinze ishyaka ishema yemeza kumugaragara kugeza kuri aya magingo yuko nta perezida w'u Rwanda ukibaho yapfuye burundu burundu kuki ishema mudafata icyemezo ngo muvuge muti ubwo perezida w'u Rwanda nta wuriho yapfuye kandi akaba ari we wari wanatubujije kwinjira mu gihugu igihe mwajyaga mushaka kujya kuyobora igihugu mu 2017 batakiriho nta zindi mpungenge mushobora kujyayo n'ubu ngubu hubwo mukavuga ngo mukamwahindura ibintu n'amatora aho kugira ngo azabe mu 2024 akaba mbere semana ubundi ndumva ukurikira neza ibiganiro Padiri Thomas atanga mu byo avuga harimo n'uko nk'umuryango wa Perezida Kagame ari uwa mbere mu kuba bafite inshingano zo gutangaza ko Perezida yaba yarapfuye cyangwa atarapfuye ndetse na guverinoma y'u Rwanda ubu ngubu iriho mu gihugu izo ni inshingano zabo kuva rero abo ngabo batarabigira ubwo ni ukubaza Padiri ndababaza kubera yuko wambwiye yuko mwebwe mwemera ibyo guverinoma kugeza ubu ikorera mu buhungiro itangaza yuko ivuga n'ibintu rwose namwe mushyigikiye nakubwiye ko ibyo ibijanye twemera ibyikora bitanyuranyije n'inshingano n'ibyivuga ubwo ngubwo nabyo nta mwemera ko kugeza ubu ngubu wambwiye yuko bitanyuranyije n'iby'imitekerereze y'ishyaka semana wibuke ko utangira wambajije wambwiye wanyibukije ko uriya murongo isi n'ijuru ari umurongo wa Padiri Thomas na Emmanuel yego yego ariko na guverinoma yose irabyemera simbizi ibyo ngibyo ni ukuzabireba neza njye ntabwo narabyiza ubimubashije kuko njye ubwiye amagambo Padiri Thomas na Emmanuel yavuze inshuro zirenze imwe avuga ko ubundi umuryango wa perezida kimwe ndetse n'ababishinzwe mu gihugu bari bakwiye kubitangaza iyo nkuru we avuga ariko kuba atarabitangaza birumvikana ko abantu bose dufata ubika umupfu ni nyirawo none se kuba umurwanashyaka wanyu w'Imena ukomeye cyane abitangaza kandi akabivugira muri guverinoma mwebwe mwemera na guverinoma ye yose yo mu buhungiro yose irabyemera harimo n'abarwanashyaka banyu mwebwe muri kongere ibyo bintu ntago mwigeze wenda mu bidoma hagatoki ngo mubigaruke muvuge ati ariko ibintu yo guverinoma nubwo tufitemo abakandida mudusobanurire hari ibintu twebwe tutumva kuki murimo gutangaza urupfu rw'umuntu kandi banyirabo bataramutangaza n'ababishinzwe makazi tandukanye zo mu shaka gukushaka ntabwo rigira kongere gusaba n'inama zisanzwe z'abarwana shaka ntego zitandukanye ndongo ibyo bibazo byagiye bimaka ariko ndongo byumvikana nukwenda mudakurikira ariko ntabwo ubu niyo mpamvu twabashatse ntabwo mubidutangariza niyo mpamvu nabashatse njyewe
Je vous engage un peu et je parle de Yabouzera, comme vous avez dit, vous avez dit que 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 mwebwe nk'ishyaka hari icyo mwigeze mumubaza uti kuki uvuga yuko banyira umupfa ari bo bagomba kumubika kuki wowe ujya kukarubanda ukamubika ntago nima kudushora mu kibazo twebwe nk'ishyaka mwigeze mutinyuka kumimubaza oya noreze yadushora mu kibazo nk'ishyaka gute se ko abivugira ku murongo we ayivugira ku murongo w'ishyaka urumva twitwaho oya abivugira ku murongo ariko na guverinoma ye yose ikabyemeza kandi guverinoma harimo abantu bo muri ishema hakabamo abantu batari mu ishema bari mu yandi mashyaka ndetse n'abigenga ibyo byose icyo kibazo muri kongere mbere y'ubuvugizi ntabwo twaciriye ndongo ndumva nagushubije nkoresheje ibyondi nyine bisanzwe twatwize mu bindi muraba bitandukanye numva rwose wemeye twaregera ku kibazo cy'urupfu rwa Kagame na Padiri Thomas uko abitangaza noneho icyerekeranye rero wambwiye yuko mwarebye mugasanga ibintu byose byujujwe mugomba kujya gukorera politike mu Rwanda ndetse mushyiraho n'umukandida mutora noneho Nadine ko ariwe uzajya kwiyamamaza Padiri Thomas ubu mu 2017 niwe mwari mwashyizeho ko ariwe uzajya kwiyamamariza uwo mwanya yaba yarahatanye nawe kuri uriya mwanya wenda amatora akamutsinda ntabwo yatanze kandidatire aha yarasunnye ahari ahubwo we yarebye wenda asanga afite urugamba ari rutoroshye kandi agomba gukomeza kurangiza nk'umutaripana ahitamo ko umukuru w'ishyaka aribo baje kwiyamamaza yatanze inda ya bukuru nabyo erega nabwo ni ubuhanga kugira ngo utange inda ya bukuru ntabwo si bose babikora si bose babikora niyo mpamvu navugaga harimo ibintu bibiri ashobora kuba yaratanze inda ya bukuru nk'uko yavuye ku mwanya wo kuba perezida w'ishyaka atanga inda ya bukuru ibyo twarabimushimiye n'ubu ndacyabimushimira yaba n'abandi bose bajyaga babikora niyo nzira ya demokarasi koko ukavuga uti nyoboye ishyaka nubwo ndi mu bantu bikubitiro barishinze atanga umwanya ariko noneho kubigeze kuri kiriya kintu cyo kujya kwiyamamariza mu Rwanda kuko mu 2017 ari mu bantu bavugaga yuko ishyaka ryari yamutanzeho umukandida nubwo Nadine yari yamuherekeje hanyuma ubu ngubu muri guverinoma ye avuga yuko byanze bikunze agomba kujya gufata uriya mwanya niho hari urujijo kuri njyewe nkavuga inti azajya gufata uriya mwanya wo mu rugwiro kandi ishyaka ishema mwatanze undi mukandida ubu nta kintu arabivuga cyokora kuva mwakora kongere niho nagira ngo numve yaba yarasunnye akavuga ati ndabahariye ubwo ngubwo muzangenera niba nza minisitiri w'intebe cyangwa nzaba icyo muzangenera ntabwo nkubwira nyine ko amatora yabaye kandi yabaye mu nzira ya demokarasi kuba Padiri Thomas ataratanze kandidatire ntabwo cyangwa se n'abandi hari n'abandi benshi nanjye sinayitanze for example ntabwo mvuga ko batubona mu by'ukuri cyagirira akamaro ishyaka kandi inshingano za perezida w'ishyaka ubu ngubu birumvikana ni ukugerageza kwandikisha ishyaka mu gihugu urumva kugerageza kuja mu Rwanda kugira ngo politiki tuyimure nyine impaka zigibwe mu Rwanda ibyo ngibyo ndumva ari iby'ingenzi kubirengaho cyangwa kutaga agaciro byaba ari ukugira naho uriya mwanya wa perezida iriya ntebe ya perezida nk'uko bivuze ati padiri akomeye kuvuga ko azayicaramo ashobora kwicaramo igihe cyose atari 2024 amatora ya perezida ndumva ko mfite ubwoba ko ashobora gukorera kudeta ahubwo Nadine none se umuntu yagumije kutubwira ngo iya ntebe byanze bikunze ngo bagomba kuyivamo ngo Kagame yarapfuye ngo tugomba kujya kuyicaramo ahamagara abantu bo muri guverinoma ye none mu ishyaka ishema mwatoye Nadine ko ariwe ugiye kujyayo 2024 kugeza ubu ngubu Thomas nta kintu arabivuga twifuzaga yuko azagira icyo abitubwiraho akavuga ati iriya ntebe narazibukiriye nayihariye Nadine ari mu ishyaka ryanjye hanyuma noneho akaba ari uzamugenera ntabwo mwigeze mwibaza icyo kibazo mwebwe
Non, icyo kibazo se ariko ndonkuru bibintu biri kuba mu ndese ku mugaragaro abantu baganira ari bibazo biba bidafite ni reme ndonkuru ku kibazo ubwayo ubaru gusetsa abantu ndonkuru ibyo bibazo ntabwo ubu ndimo gusetsa abantu ariko sivuva no kuba ngo ndonkuru turicaye urabona Padiri Thomas nk'umuntu nyine uvuga ati demokarasi igomba kubaho abantu bagomba kwiga ku uhana ubutegetsi cyangwa kusimburana mu mucyo ukavuga ishyaka ryatanze umukandida nuko bavuga ku kimwe ngo mudatumye Padiri aja kurwanira ntebe ntabwo tumujije igihe nikigera nyuma y'imyaka tujye tugiye kurwanira ntebe na Dina aratsinze ntabwo uvuga ko Padiri adashobora kuza abakandida urumva ikindi gihe mu kindi gihe none ko mwarebye ibyo bintu by'ibanze mwasanze mukurikije amateka yababanjirije nabyo tujye tureba umwuka wa politike mu gihugu cyacu ndetse no hanze yacyo ko hari abandi babanje kugerageza izo nzira uravuga uti umuntu agomba kujya yakabanza kwiyandikisha akagenda mbere hanyuma none ntagashaka ndetse n'abayoboke ndabizi ko mubafite hariya ntabyo byo mbikubaza ariko mubafite ku buryo bwihishe badashobora kubivuga ku mugaragaro harabo ndi en contact nabo harabo nandikirana nabo harabo nganira nabo bavuga rwose ko ari abayoboke butwi bishema ariko badashobora kubivuga ku mugaragaro ko hari abandi bagerageje iriya nzira navuga nka bitwara ingabire kugeza ubu kandi muzi inzira ndende y'umusaraba yanyuzemo musanga mwebwe mufite iyihe maji mufite ubuhe bugenge muzakoresha kugira ngo babandike noneho 2024 mwiyamamaze ega ndongo urabona nko mu minsi yashize mwabonye ko ingabire na Ntaganda bashize ahagaragara itangazo ndetse basa nk'abo bari kwerekana ibibazo bikwiye kwigwa nubwo nk'uko kubishyira hanze natwe dusa nk'aho turi kubunganira kuko niba abari ku butegetsi ubu mu Rwanda bifuriza mu by'ukuri ibyiza igihugu cyacu igihe kirageze kugira ngo bareke gushaho amananiza mu kwandika mu guha amashaka ubuzima gatozi bakareka abanyapolitiki batavuga rumwe na n'ishaka ari ku butegetsi nabo bagakora politiki ibyo ngibyo rero ukuja mu Rwanda ni ukuja gufasha bariya batubanjirije twemera ko bakoze igikorwa cy'imena twaje natwe gucika irenge mu cyari tugafatanya kugira ngo turebe ko iri bariya bantu bakomeje gushyira ibiti mu matwi tumvishe ko igihe kigeze cyo kugira ngo bafungure amarembo mugasanga se birukangira ku mbunda cyangwa ibindi mugasanga se ibyananiye ibyo bariya nyine Ntaganda we yarasanzwe ariyo ibyo ingabire na FDY yakoze bikananirana ndetse FDY ntuza ingabire akaba atakirimo yarashinze irindi shyaka kugira ngo arebe ko yakwigobotora ibibazo bamuregaga nge niko mbibona mu ishusho yanjye mugasanga mwebwe noneho hariya akandi gashyashya cyangwa namwe mwiteguye yuko bizaba nk'uko byabaye kuri ingabire bo ibizaba ndongo ntago navugira abari ku butegetsi niho bazi mu by'ukuri bo bakora uko bashoboye kugira ngo bigume ku ariko murabazi uko batekereza ndeka nk'i byose bikorwa byabo hari igihe kandi bikunze kuvuga ati hari buri gihe baracyafite akadirisha ko kugira ngo bazane umutuzo ako akadirisha ariko barabashwishiburije reka nkwibutse amagambo ya Paul Kagame yaravuze ngo harya ngo babandi ngo bari muri opposition ngo bashaka kumvana ku butegetsi ngo banyuze mu matora se banyuze mu mishyikirano se banyuze mu ntambara se ayo magambo ntago murumva yarataye agaciro ubu ngubu ayo magambo yavuzwe n'umuntu wumva ko ubuzima bw'igihugu mbese uri mu ntokeze mu by'ukuri siko bimeze niko bimeze ubu ariyoresha ntabwo domo ibyari byo byose twemera ko hari ubushobozi abaturage bifitemo kandi bushobora gutuma ibintu birinduka kugira ngo ibyo bigerweho hari ukuba abanyapolitike babegera ibyo ndumva nari nabivuze by'uko abanyapolitike benshi baje mu gukora politike mu Rwanda hari noneho kugira ngo uwo wumva ko uretse we igihugu kidashobora kubaho atari ukiyoboye akaba yabibona nyine mbese amaso akagera akazamuka
kumva nta kindi nakongera. Ariko Valence utinyujije ku ruhande, afite imbunda, afite abasirikare, afite iki byose, afite amafaranga, afite amahanga muri inyuma, mwebwe mubona koko azava kwizima kuri ibyo bintu yababwiye? Donc la bouti afite imbunda, afite abasirikare, afite amahanga muri inyuma. Dore ku basirikare, abo basirikare n'abaturage b'u Rwanda. Ariko kugeza ubu baramuyobotse. Birashoboka ko ari abamuyobotse, ariko ntabwo mpamya ko abasirikare bose bashimishwe n'uko igihugu kimeze ubu ngubu. Urumva? Ikimenyimenyi nuko n'abahora badurubayamo uko ashoboye. Ikindi ayo mahanga uvuga wenda afite impamvu wamushyigikiye, ariko nti mbese rega turi munsi y'ijuru, byose birashoboka. Icy'ingenzi ubu ngubu ni ukwegera abaturage, kuko nibo nyine bigomba politiki y'ukuri igomba gukorerwa, nibo bagomba kugira uruhare rukomeye. Turi munsi y'ijuru, byose birashoboka. None ko turi munsi y'ijuru, isi n'ijuru, turi munsi y'ijuru, isi, byose birashoboka. Ibyananiye koko mbere, mwebwe mufite ikihe gihato kugira ngo muzahature ibyo bintu byananiranye? Reka ngo ingero zifatika. Mwebwe yabimye visa kugira ngo mujye mu Rwanda, ndetse mu biganiro nagiye nkora na Padiri Thomas, haba mbere yuko ashinga iriya guverinoma, igihe babagarukirizaga i Nairobi, binjiye ndetse en contact, bagiye kuganira na za ambasade y'u Rwanda, ndetse banagiye n'icyo byose bakatwizeza yuko babemereye ko noneho ibintu bigiye kujya mu buryo. N'ubu ngubu sinzi ahantu mugejeje, ariko nkeka yuko nta wakwiyumya ngo avuge ngo Paul Kagame na FPR y'Inkotanyi ngo noneho ngo bavuye kwizima kuri iyo myanzuro bafashe. Wakumvisha abakurikiranye kino kiganiro ukuri kukuri, yuko muhagaze bwuma yuko koko 2024 muzaba muri mu Rwanda? Urashira icyo bita mu Gifaransa dute, ndo muravuga ko bitazaba. Ndashidikanya ishema, urashidikanya cyane, ndacyabishidikanya. Ntidushidikanya, nakubwiye nti nyaboneka mutegereze uko iyi myanzuro izashyirwa mu bikorwa, sibyo? Ibindi byose byo gushidikanya ni uburenganzira bwanyu, ushobora gushidikanya, ariko nyine ngo nimubona byabaye ngo nyine ntimuzatubuza ngo turya narashidikanya. Oya, nibiba byabaye tuzabakomera mu mashyi kandi tuzicuza. Mwebwe nibitaba muzabigenza gute? Muzabwira icyo abanyarwanda? Muzajya ku mavi namwe musaba imbabazi? Biramutse bitabaye ugasanga nyine abatari fana tutagiye mu Rwanda kugira ngo tugire uruhare mu matora, ubwo tuzababwira impamvu zabiduteye. Oya, nta mpamvu, kukuri urimo kutwizeza yuko byanze bikunze muzajya muzasaba imbabazi abanyarwanda, mubabwire ngo mutubabarire, ntago byashobotse. Urakoze, nivuga ko tutavuga impamvu tuzababwira nyine ko bitashobotse, tunabasabye imbabazi, tutavuge n'impamvu ariko. Aha, ubwo wemeye ko muzasaba imbabazi? Ngeka ko tutazagera aho, kuko tuzaba turi mu gihugu. Reka tubitege amaso. Valensi, amateka azabitwereka, ariko nizere yuko muzaba abagabo, muzaba intwari, mukajya ku karubanda mukavuga muti twakomeje kugira ibyizere, tubizeza ibitangaza, ariko tubasabye imbabazi, ntago bya bindi twabijeje ntago tubigezeho. Numva uko bimeze kose, icyemezo cyafashwe nyine na Kongere, ubu ngubu abatarifana twese dufite inshingano nyine zo kugishyira mu bikorwa. Numva ari byo by'ingenzi, ari byo nabasaba gukurikira, ubwo ishyaka riri gukora n'uburyo ibyo byemezo nyine biri gushyirwa mu bikorwa. Dusigaranye iminota rero mikeya mu gusoza kino kiganiro, ndagira ngo mubaze muri Kongere mwemeranyije yuko muzajya mu Rwanda ryari mbere kwandikisha ishyaka, muzagenda muri bangahe? Ryari sinakubwira ngo nejo ubundi, icy'ingenzi ni uko nakubwira ko tuzajyayo. Ariko mugomba kuba mwarihaye calendrier, mwarihaye ingengabihe, kuko ni 2024, mukavuga muti kugira ngo twubahirize, hari imibare y'abantu ngo bagomba kubasinyira
kurikije amategeko y'amatora mu Rwanda ati tugomba kuba twagezeyo kino gihe hanyuma noneho tugashakisha iyo mibare twagiye ntago mwigeze mwiha uwo mukoro ngo muvuge muteganye iteganya bihe iteganya rihe iryo nakubwiye ni ubu twafashe icyemezo n'ibyo numva ari cy'ingenzi asigaye nkabasaba ko mwareba ukuntu ibyo byemezo biri gushyirwa mu bikorwa nubwo gushyirwa mu bikorwa kwabyo rero harimo nyine n'iryo teganya bihe ntabwo ibintu byose mnashobora kugura ngo twabyize gutya nababwira nti mube harya mu buriya tuvuze ngo fasha duhindure pasi ya mu kinyarwanda mwihangane byose biri imbere kandi byiza biri imbere tukamuzayibona byo byose turabona turi mu 2021 nka 2022 mushobora kuba mwaduhaye nibura gahunda cyangwa na gatatu muri make mu byo twaganiriye ndumva hari ukuntu twabikomoje kuko twumvikana ko hari igihe ntarengwa umuntu wiyamamariza kuba perezida agomba kuba amaze mu Rwanda ishaka niba uhagarariye ishaka bisaba ko iryo shaka rigomba kuba ryemewe birumvikana rero ko hari ibyo bintu bigomba gukorwa mbere muri ibyo byo kugenagira nyine ibyo ngibyo birumvikana wese ahita yumva ko niba amatora za 2024 hari ibintu bigomba kuba byakozwe mbere abagomba kubikora rero ikipe nyine ya kandida izaje mu Rwanda iyo kipe ya kandida rero niko nakubajije nti muzagenda muri bangaye nabyo ntago mwigeze mubitekerezaho oya niko turi benshi twifuza kuherekeza madamu Clémence nawe uri mu bifuza rwose ko uzajyana nawe nawe urimo aha muri benshi hanyuma dukurikije amateka ya politike y'u Rwanda cyane cyane y'amashyaka akorera mu buhungiro twabonye byabaye kuri FDI inkingi wabonye yuko mu gihe cyo kugenda bose bari babyemeye ariko bigiye kudubera igitangaza tubona bitwara Ingabire agiye wenyine mwebwe ntago mushobora kuzagwa muri uwo mutego tugasanga na Dine abaye igitambagiye wenyine nkeka ko ibyo bitazatubaho numva rwose atuka ibyo biri mu bintu nizera ko bitazaba ku bataripa mwabiganireho muhere kuri iyo experience kuri ako kahise k'amashyaka yandi yagiye agerageza ibintu n'ibyo bagiye bahura nabyo amasomo uko byagenda kose tugenda twatureba ibyabaye ahandi impamvu byagize n'ibyatubayeho nabyo turanabyiga kuri abatwagiye kwinjira mu gihugu ntabwo ibyo byose ni ibintu bizadushingiraho kugira ngo turebe uburyo bwiza n'ubwo kugira ngo tube twagera mu gihugu ni ukuvuga rero reka mbitege amaso nzongera nyibutsa abantu b'ikiganiro kuri kukuri Imana ni dutize ubuzima nzongera nkwibutsa nti uribuka ibyo wambwiye yuko ugomba kujyana na Nadine nuzaba waravanye hamwe akarenge nabyo tuzongera tubigarukeho nzabishyira ku karubanda none akandi kabazo gashingiye aho ngaho Nadine ubu muri yo kongere yarabyemeye nanifuje kuganira nawe ariko ntago yashoboye kusubiza ubutumire bwanjye kugira ngo numve uko azabyitwara makurikije abandi bamubanjije deception no kuvuga gutenguha kw'abandi bayoboke mu yandi mashyaka ese muri FPD inkingi batengushye bitwara Ingabire ntago bishobora kuzaba kimwe no mwishema ishema rizakora agashyashya rye gutenguha Nadine hanyuma noneho akandi kabazo kuri aho ngaho nashaka kukubaza nkakubaza nti Nadine mwarongeye mu mushinga kuyobora ishyaka cyangwa nibyo ngibyo gusa byo kuzajya kwiyamamaza ubu ngubu ninde umuyobozi w'ishyaka niba mwarabiganireho nabyo muri iyo kongere yanyu Nadine yatorwa manda y'imyaka itanu baracyari perezida w'ishyaka nawundi twatoye nandi we perezida w'ishyaka yumva ntacyo ariko mwamutoye mbere ntabwo ari ubu ngubu twamutoye mbere kandagire ntabwo icyo cya manda ye y'imyaka itanu ntabwo kirarangira nta mpamvu iyo ari none bibiri na kane ariko manda zaba yararangiye byose none uza umuntu warangije manda ngo deja niba bibiri na kane zaba yararangiye ngo kuba ko tuzaba twaratoye igihe manda ye zarangira tuzatoye undi mu perezida igihe yaba we cyangwa se akabuye
bishoboka gute se niba udusobanure neza ati hari igishora kuba we cyangwa akaba wundi abaye we urumva ntago byaba byishe gahunda y'ishyaka mwamutora hanyuma noneho agakomeza imirimo ibiri mu mutanzeho umukandida akakomeza no kuyobora ishyaka ntago byaba ari bya bindi twita cumule de fonction gukomatanya reka nk'ubu ngubu urugero tugiye mu Rwanda ishyaka rirashinzwe riremewe ariyobowe mu Rwanda urumva icyo gihe tuba tugize manda yo kuba perezida noneho ishyaka ryanditswe neza urumva ari icyo kimuhugu ryandikwe neza ryandikishijwe na perezidante waryo uhari hanyuma noneho abantu batekereza yuko ari inzozi mwifitemo kugeza ubu ngo kuko ibyananiye abandi nta kintu mutwereka gishyashya mwebwe muzabibohoza abo bantu basubiza iki abantu bakeka ko ari inzozi ubundi inzozi hari abantu bagira inzozi zikagera aho zikaba ukuri abo bakeka ko ari inzozi ntibakomeze babyemere uko babyemera nibimara kuba ukuri nibwo bazumva bati abantu ntabwo barotaga bari babitekereje kandi babigezeho nta kindi wababwira nibagumize bategereze barebe inzozi niba zizaba ukuri quand tu rêves tout seul c'est un rêve quand on rêve ensemble c'est une réalité bivuze mu kinyarwanda ngo iyo urota wenyine bigumiza kuba inzozi ariko iyo murota muri benshi nkuko mwishema murimo kurota muri benshi ngo bigeraho bikaba noneho ukuri kukuri reka tubyizere rero none uretse ibyo ngibyo byo kuba mwarafashe uwo mwanzuro se wo kohereza Nadine kuzababera umukandida mutarashyiraho ikipe izamuherekeza ngo muyitumurikire mutarashyiraho ndetse ni ingengabihe ngo muvuge ngo ni kuri amatariki muri uyu mwaka muri aya mezi tuzatwasasikaye i Kigali tugatangira ibisabwa n'amategeko y'u Rwanda ibindi mwaganireho mwafashe imyanzuro muri iyo kongere ni ibihe bo hari byinshi hari nuko uretse koko n'igihe nyine kitwagiranye kandi hari gahunda ngomba kujyamo niyo mwari nk'ibyerekeye umushinga w'impanga numva wo muzi kubera ko nawe twawugize iyo demokarasi y'impanga rero niyo nagira ngo udusobanurire mbere y'uko dutandukana numva abatari fana benshi barabisobanuye icy'ingenzi icyo uwo mushinga mu by'ukuri ugamije ni uko hari imyanya itorerwa ku butegetsi bw'igihugu byaba byiza ko iyo myanya igihe igiye guhatanirwa haba umukandida abakandida baje bagenda ari babiri niba ari umukandida ku mwanya wa perezida ngo akaba ari hari wenda uwo mu bwoko bw'abahutu n'uwo mu bwoko bw'abatutsi tuzi ko mu Rwanda bavuga ngo ubwo bwoko ntiburiho ariko bagakomeza gukora cyane cyangwa ngo mbese bemeza ko haba jenoside yakorewe abatutsi hanyuma bakavuga ko abatutsi n'abahutu batabaho ubwo urumva ni ibintu bitumvikana nyine ariko twe twemera ko amoko yari ariho mbere y'umwaduko w'abazungu kandi ko ikibazo cy'ubutegetsi mu Rwanda uburyo nyine ubutegetsi butuma abari mu bwoko butari ku butegetsi bakumva ko ubwo butegetsi aho bubabereyeho ni ngombwa ko gikemurwa uburyo bwo kugikemura twemera kugeza ku bantu ndabivuga mu magambo make kugira ngo turangize kuri nuko nyine haba abo bakandida mu gihe haba hagiye nk'umuntu akaba ari n'umutwe bikaba bigaragara ko abo bantu bari kumwe kandi ko icyo bashize imbere ari uko abo bantu bo mu bwoko bwoko bumva ko bafite uruhare urakoze rero akabazo kanyuma ishema ryasezeye mu kiraro kubera ibibazo mutumvikanagaho mwabonaga ikiraro RDB ibibazo uko bakora mukavuga murasezera mubaye musezeye mwaba mwarongeye gutsura imibano musubiyemo mwakigarutseho muri kongre hari wagira iki bitubwiraho tugasoza icyo kibazo kubera ko muri kongere twari tubizi nta nubwo twongere tukigarukaho ntabwo kugeza magingo ntabwo ishyaka ishema ryari ryasubira muri RDB nta no nibyo mwari mwarasabye RDB kugira ngo bige ntago mwabigarutseho ngo babe barabahaye igisubizo namwe mufate position mufate umwanzuro nyamugomba gusubiramo baba barabashubije cyangwa ntacyo muri kongere ntacyo mwabigarutseho oya nge ntago ndimo ntago bigeze banze konjyamo ngewe mu by'ukuri usa nkaho uri kubaza ibintu uzi ngo wadusubiza birumvikana ko igisubizo cyagomba kugira icyo kigega ngo rero ni ukumva ko
nuko ibintu byinshi bese nuko bimeze impamvu twatanze zarumvikanaga kandi nabo barazizi muracyategereje kuri uzi ko kuvugisha kuri iki cy'umutimirano nta kibazo rwose tuzi Valence rero umuvugizi wa Kongere w'inama navuga rukokoma yo mwishyaka ishema ry'u Rwanda ndagushimiye hari ikindi kintu waba ushaka kubwira abakunzi ubukuri kukuri ndagushimiye ndagira ngo mbasabe nabo wenda by'umwihariko batekereza ibitekerezo byo gukorera politiki mu Rwanda ni ingenzi hari abanyapolitike hari iki hano no gushyigikira abantu bose bakuru ko bashoboye kugira ngo ibintu bihinduke mu Rwanda binyuze mu nzira itamera amaraso ariko se umwuka abantu nanjye nifuza kujya gukorera mu Rwanda ariko tukavuga tuti l'environnement umwuka uhari ntago utwemerera gukorerayo mwebwe musanga abantu urwo ari urwitwazo twagombye gusimbuka ntabwo ari urwitwazo ariko ngira ngo urabona ko nk'ubungubu hari abanyarwanda ngo mu rwego rw'itangazamakuru bamaze gushyira ku bwoba abanyeshi bacumi abandi bigaragara ko niba aba benshi bakomeza kugira abandi babasanga mbese bakiyongera habuze guhaguruka ugende none birumvikana ko ari ibintu bikenerwa kugira ngo we wagenda n'undi ufite itangazamakuru nayo gutyo ariko icy'ingenzi ni uko mu by'ukuri twerekeza amaso mu Rwanda kugira ngo ibintu bihinduke hariya bihinduke biturutse ku banyarwanda bari mu gihugu ndagushimiye Valence umuvugizi wa Kongere wa ihuriro ishyaka ishema ry'u Rwanda naho ubutaha noneho nkubaza nti ya gahunda muzagenda mu Rwanda ryari muri bangahe muzagenda kuri ihe tariki nta kibazo rwose urupfa nta wasi ikigenzi kuko nibi igihe n'iki cyacu kutangaza bizatangazwa kandi bizayo ndagushimiye cyane ndagushimiye cyane nawe urakoze rwose Nasonisha barabesha no mu mihigo Nasonisha barabesha nyano mu nyiko Nasonisha no kuri social media Nasonisha no kuri za telefone No kuri za telefone No munsi wo kuri